Yewe, uzi ko bukeye mureke. Iki ni igiki? Amacupa si mama ntagararanye. Uzi ko dore dore gashahurwara cazamenetse mu buriri karafesha cyukadana nayikamura hayiwe. Yezu we. Niki ubwo nta nzoga sinigeze ntahana niko nyirankotsa bari hano, ngwino hano nsobanurira, nta nzoga nigeze, inzoga nazanye muno zagiye he? Zagiye wowe ugapfa we, zagiye he? Iyo mpanga ntinayimena ngo ngwiki? Ndi kukubaza, nta nzoga nazanye. Yegwa, ntunzindukire nabanje Imana. Siba si mwawumariye iki? Twese ukanagata. Mutaramenya ngo umugabo nibwo ubwo atahanye inzoga, reka nzifate nzishyire muri furugo. Yego, furugo ntayo, ukayishyira mu safuriya ukazipfundikiriramo. Tekera ntishobora gutuma umuntu asinzira. Ngo ngwiki? Cyo kubaraguriye kutse ko wagira ngo ni radiyo ivuga amatangazo. Nyine nawe ukwiye kumenya ngo umugabo ni iki, akwiye kubaho ate? Mwami Yesu. Gutegurirwa iki? Ariko uzi n'ikindi, ntabwo naba natanyaga amacupa nta kintu kirimo, kuko aribyo mba nagashyize mu kabari, na nyirakabari reka ntiyatuma utahana amavide. Ahubwo urambwira aho Inzoga mwazanye. nazanye mukambwira ahantu zagiye. Ahubwo jyewe urambwira aho. Nahera ko utiraye utitwikiriye ijoro ukarara urukuziwe. Abazimu bake nibajya gushya bashya batandaraje. Amva mbase. Jyewe nywa inzoga. Akabona kari gutandaraza ngo kari muri za ADEPR, ngo ni agahanuzi kari muri za yaziziye yaniniye waza waza ngo iravuse. Izo nzoga uzinyweye ute? Zongera kumva uri guhanura umuntu ngo munwa nzaguca wanjye turawe. Yeregwa, reka Nta mpitemo soni. guceceka. Reka mpitemo Rebera. guceceka. Ubu mbyukiye kuki mwokagira Imana? Kuko urumva ari igihe waciye mayoga ndayavangavanga. None zagiye he utazinyweye? Ni mpamo waje ari ukomeza amacupa yatwaye mu mifuka. Zana Wagiye ako urara kantu. mu ntebe. Zana ako kantu, nese zaba zagiye ye? Mana yo mu ijuru. Uko ubizi ngo inzoga wa mugabo. Ngera utege. None se byagenze gute? Ndi kubona wararembye cyane. Mana, mbabara umbwire ikintu cyakubayeho pe, nshaka kukimenya. Sha, ihangane umbwire. Uzi se? Mbwira mani, nturabizi nta kintu ujya umpisha, mbwira. Mbwira ibintu byakubayeho, nshaka kubimenya. Kuri kubabara mu nda se? Sha, wambwiye. Kubabara? Kuri kwifata mu nda cyane. Ubwire n'ubundi bigenda uko byakagenze. Nyine habaye iki? Mbwira. N'ubundi ibyo nakoze narabikoze. Wakoze ibiki? Wambwiye se, uri kuntera ubwoba, wambara ukambwira. Ntabwo nkubwira. Ntabwo wibuka cya gihe tuvugana nkakubwa ngiye rero uko bigenda kose? Sha, bino bintu nzabikora kuko ntabwo ibintu nabitungutse imbere ya mama. Eh? Madumba wari utambwira ibyo bintu utanabihingutse, utambwira ko yanda wayikuyemo. Sha, nayikuyemo. Mana we. Si wagiye wumva mani. Narakubujije, narakubwiye ngo Noneho wiyikuramo nyikuyemo. byakugiraho ingaruka, ibaze upfuye. Sinaguze ingaruka zo gukuramo inda uko bimera. Shamado, wagiye wumva kuko narakubujije, ndakubwira ntuzagire ikintu na kimwe wabibwira mama wawe, ntako yabura kugufasha, uri kumva yakumva nk'umwana, natwe twari duhari nk'inshuti twari kugufasha. Sha, ibyo nibyo Ariko urifata ukuramo inda, none reba ukuntu umeze. Ngera utege, tega si waje uraborosa nkumeka nkagira ngo urasusa, nese ubwo wambwira ngo Umwuka wa mu ibintu gitondo. byanjye. Si uri kunsoma ko utavuga ngo uwo mwuka ara. None se Mwamunyita cyabuze ko nijoro. Nta bikoroto naraye ntanye, nta biceri naraye ntanye. Gusa mugabo, ko waraye uryamye mu ntebe nkakwinginga ngo ngwino uryamye, ukavuga ngo amayoga yawe kandi harimo ubusa. Wigeze ugera no mu buriri? Nta nimero ya ntuza yo mu ruko rufite ku kabari. Ni mu ruko wo mu kabari nyine. Muzagaragara uzi umuntu twaraye dusangiye. Ayiwe umugore wa pasiteri. Ngo Si mwajye murerura, mwajye ako nawe uragaragara. Nimwe mwazinyoye? Inde? Umugore wa pasiteri niwe mwazisangiye? Ndi kukubwira ngo yari mu kabari. Nyuma yo kuzisangira mwakoze iki? Yaje babakubisemo kwangwara doro buci. Ewe data we, muje mureka kubesha abantu, muje murerura mu ako yatubwije ukuri. Ntabwo wahora ziriya mitobe uzakira ibiyoka. None si ngese ko ntazo ndwara. Mva se ntabwo nawe natashye nta bikoroto mfite. Ku izina ry'Imana ntagiye kwica umwako ngo nongere nywa agacupa. Aha n'iyi nzu umuntu yanayitwika igasha. Aha ibyo ndabimenyereye. Sohora buriya buriri. Hanyuma se yo kubusohora. None ibiceri nazanye byagiye he? Uburiri ntabwo ugeze ubugeramo. Bangaruriye 250. Ngabo gagiye he mu 30,000. Hey! 30 wari utwaye ugariye 25 ugeregwa. Ngaho ibibazo upfuye pe. Kandi nawe nakubujije kandi nawe ntabwo ujya wumva nicyo kibazo cyawe. Ese ubu koko urambwira ko Nise wumvaga umwanzuro ari ugukuramo inda? Sosiyete se kubera iki? Kuzana muri sosiyete koko. Ibyo ni ibintu bisanzwe bibaho kandi tukabyakira. Numvagaho kari kundi karahanduriye. Oya sheri wivuga gutyo ngo agaho kari ku wundi, ibyo bibivuga sibyo. Numva nkubwira ibyo tubyihore kuko n'ubundi narabirangije. Ni ukuri urambabaje nubwo uri kubabara ariko ndababaye. Ibyo byihorere n'ubundi byararangiye. Ahubwo ikibazo gihari umuntu wankuriyemo inda yayikuyemo nabi. None se ntabwo yavuyemo yose? Ntabyo nzi ariko yayikuyemo nabi. Ese kuki utajya kwa muganga ukaguma aha ngaha mu rugo uzwi izo ngizo zose ari ingaruka? Ubu se ngiye bakambaga. Bakakubaga ariko ugakira ukabaho. Nise kuguma mu rugo ubwo nuhapfira bizagenda gute? Mama warabizi se basi? Ibyo bintu mama warabizi. Umukecuru namutinyuka nkamubwira iki? Man reka ibyo bintu by'ubwana please, noneho bigeze reka ibyo bintu by'ubwana kuko uri gukora ibintu by'ubugoryi pe. Ubu ndagira ngo nkumenyeshe ko ubundi kuri Coartem kuko mama namubwiye ko nshobora kuba ndwaye Coartem urwaye malaria. Ibaze mama wawe aho ngaze ngo umwana arwaye malaria wenda gupfa kamubwira ibintu uri ko ntabwo njye nawe turi bubyemerane pe, sibyo? Reba uraryamye wenda gupfa, sibyo? Reka mbwire Madu, reka mubwire sibyo? Ihangane twumvikane dukore ibintu twumvikanye none ureke ibyo bintu by'ubwana, sibyo? Mbabarira tubibwire ababyeyi bawe bakujyane kwa muganga bagende barebe ko nta kibazo ufite mu nda. Ibyo bintu ntabwo nshobora kubyemera. Njye ntabikora ndabikora. Ndi inshuti yawe ko nutabikora njye ndabikora. Bwa mbere nakubwiye ngo uyikuramo inda uyikuye mu ngaho ibaze uramutse hagize ikintu kibikubaho najya muranisha icyaha. Mama yanyica we, mama yanyica. Mama we yakwica gute? Banza ukire ubundi ibindi muzabiganireho nyuma. None ukabishwe bari no kumubwira yuko ntwite. None nkatinyuka kumubwira ngo nayikuyemo agakuvamo yanyica noneho usha yayinkurikiza n'ukuri kw'Imana. None se urumva biri bugende gute? Mva mbabaye ahubwo gabanyijwe ari mu gikari. Umva rero uko byagenda kose turabibwira mama wawe kujyane kwa muganga ko njye ntabwo nabyemera. Ntabwo bishoboka. Nanone rero ntabwo biri bushoboke, uragomeza uryama aha ngaha se? Ntabwo bishoboka ariko byarutwa nkajyayo. Byarutwa nkasubirayo nkabaza kuri uriya muganga. Banshakira undi ariko sinshobora. Oya sha urajya kwa muganga. Yewe utishinga mu ivide. Dore siga kure se. Mbase inzoga rero zanzahaje. Mfite hanguva nini cyane. Nyinshi. Mfite ishema pe. Mfasha. Kuba nshaka agasupu. Ntekera agasupu. Ja kumanga uzana agafi. Defu yawe rero nuko usukaga amavuta wagira ngo urukukwiyahura ukugikuraho. Sha mutuvuta turingani. Runo waragatetse munagari gutintimirana amavuta isosi uko ukabona iri gukeza. Meze nk'umutsima. Isosi ikagenda igafata ikamera nk'ubugari. Urumva? Nkora agasupu ngure n'agaceri uzukunyaku na twadukaruntu numvaga ari twiza, sibyo? Gerageragera kandi ureba amafi manini nk'ifi ya 17 17 niko amafi kabaga gafututse ubagura kuzana muri bwana ngo namatiri bumeze nk'amahera buriya buntu gufata ifi niyo urafata wanayikindiramo kabiri ukamenya ngo iki gice cyo hejuru ni igice icyo hasi n'ubuzuto ni igice naco urumva. Ukavuga utetse ibintu bigaragara ntunge kuzana bwa buhinja. Geragera. Ese Geregwa? Inzoga mavide. Geregwa. Wowe agasosi k'inyama wakarya? Nta nyama nshaka, numubwiye ko nshaka ifi, ahubwo mfasha. Wowe agasosi k'ifi nako wakarya? Ye, ahubwo ikindi kugira mve hamwumva neza, baravuze ngo burya iyo waraye usinze bisaba ngo usinduke uri mu zindi, kugira nsimbukireyo 10,000 njye rero navuye ndi no mfite n'irindi deni, kuko babuhigiro baje ndasengera, bagasayi baje ndagura, bantu ba veneranda nabo baje, cya kigoye gifite amabuno rero kigendaga wagira ngo ni amazi kari mu ishashi, cyaje cyankuyemo nk'12,000 cyangwa kizi kuzihohomera rero. Ziba! Ziba! Iki? Umva icyo wahereye unyugira mu matwi, uvuga abagore mwasange, uvuga uko bajunguje amabuno, uvuga buri kimwe. Geregwa, kuri inshuro bya nabi nakwiyahuraho, ukankubita washaka n'amavido, ukankubita ukamena umutwe, kuko narakwihanganiye none bigeze aha bingeze mu ijosi, ndumva ngiye no kubikura. Umuntu azabaho atari adafite inshuti, inshuti ze zishakirwa gahehe. Kuki ugira inshuti z'abagore se? None uwo mugore si ukajya kumwigereranyaho rero uko yabubi muzahagarare muresheshanye urebe ko n'uburebure wapima wakimugabo. Urumva 10,000 simbukire agandura gampa nimugoroba nje kunywera rimwe z'umugoroba, ijoro ryo ndararamo neza neza ndararamo. Ahubwo mu gihe cyane ngo ntuza kariyope nawe yaraye ijya hasi mu matarasi, bavuye kumuzanamo mu gitondo yuzuye urume gusa gusa. Maze arabimbwiye anyuze hano mu kanya. Urihangana ugataraganya n'ubwo bugori bwawe ngo namenye. Iki? Urumva bishekeje ko mugenzi wawe yaraye ku musozi urume rwamwoze. Ariko none ntari umugabo. Umugabo wishwa n'inzoga abapfuye ari umugabo. We! Aba ari intwari. Abapfuye ari intwari. Ewe, intwari y'inzoga. Wishwe n'inzoga cyangwa uwo bafatiye nko mu rugo rw'abandi. Yajya ku mugore w'abandi. Burya uwo mugabo aba afite ibigwi. Koko abaserukiye abagabo bamwe n'abandi. Cyane rwose. Icyabikora. Urumva, gira. Okay, reka tuvugane. Amafaranga. Maze we. Nagusariza, nagusariza. Iki se? Imana reka nkubwire ibyo njye ntabwo turi bubyemeranyeho pe. Ntabwo byakunda. Ngenda bibwira mama wawe rero. Ariko ibyo bintu urimo ni ibiki ndakunda. None uragumye uryamye aha ngaha. Byonyine uburibwe ndimo. Nyine ibaze uburibwe urimo, ntabwo uzi ngo ejo bimeze gute, ushobora no gupfa. Uburibwe ndimo nta hantu bwaba butandukanye n'amagambo mama yazambwira. Amagambo ntacyo abuze. Amagambo ntacyo abuze pe. Ugomba kubyirengagiza ubundi warangiza ugakira, nukira pe azakubwira ibyo ashatse byose. Ntabwo nakihangana kubona umeze gutyo, mbabara basi ndakwinginze, sibyo? Ahubwo ikintu cyo ngiye gukora ni uko Imana ndiyahura. Mbabarira kuvuga ibyo bintu, mbabarira kuvuga ibyo bintu please, ceceka rigeze aho ngaho basi, sibyo? Ibyo bintu uri kuvuga ni ibiki? Nkitora akabaraga si basi wagiye inyumva ndi inshuti yawe, ariko ujya inyumva basi ibaze noneho wiyahura. Nanywe ibyuma by'iki ni ukuri ko Imana ndiyahura. Njye ntabwo ndi bukwemerera ibyo bintu, reka mubwiye madu, mbabarira basi ureke gutekereza ibyo bintu byo kwiyahura, sibyo? Mbabara ndakwinginze, ihangane basi, sibyo? Njye nakora igishoboka cyose ariko ntiwiyahure. Mbigenze nubura umbwira ndihangane. Okay basi reka nkubwire, sibyo? Reka nshaka igitekerezo ku kwiyahura, reka biveho, sibyo? Mbabara ntutekereze kongera kwiyahura. Njye ngiye gushaka amafaranga, ari amafaranga nabitse mbe nakujyana kwa muganga, sibyo? Mbabara unyumva, ariko njye ndakujyana kwa muganga kandi biraguma ari ibanga, ndakwikira ibanga, ariko mbabara unyumve, kwiyahura basi bireke kubitekereza. Ushobora kuri bubigire ibanga utari bubwire mama. Bubigire ibanga, nta kintu na kimwe ndi bubura, urabizi ko nta kintu kugira ngo ngume nawe narutwa nkiyahura. Oya mbabara basi ndakwinginze ntiwiyahure, Imana ibaze wiyahure. Nta nubwo nazigera nongera kwibabarira basi. Ndakwinginze, sibyo? Niba utari bubwire mama ntari bituzajya kwa muganga. Reka mubwinge ngiye gushaka amafaranga, ndaza kuza gufata nimugoroba tujye kwa muganga, nubwo waba umaze iminsi iwacu, ariko umere neza, ntongeye gutekereza kwiyahura, ndakwinginze, sibyo? Nta kibazo. Tamuhanura hago maso cyangwa umpera rimwe miliyoni nicare ndi kwijera mwijerere cyundi ugabitse nkandi. Reka nkumenyeshe Geregwa, amafaranga twe dufite urayazi, wagiye umbwira zana zana zana, nari nsigaranye inoti 30,000, ukuntu waraye unigaguye nkayaguhereza urakuzi, habe n'iripfumuye riri muri iyi nzu, nta n'igiceri cy'icumi. Kuri iyi nshuro ubwo ngwino tujyanemo niba aribyo wiyemeje, ngwino tujanemo hehe? Icare tumanze tuganire. Oya mpamagara nkwitabe. Icare tumanze mpamagara nkwitabe. Wambwira ute ko mpamagara ngo hari hasigaye angahe? Hari 30,000. Wagiye uyaketa wigize imungu mu mafaranga. Amafaranga 30,000 warayatwaye umbwira ko ugiye kuyahaha iki? Ntabwo ibyo wambwiye ngo mbyumve. Bwagiye he? Warayanywereye. Ngo iki? Warayanywereye. Bwa mbere nakwatse 150. Warayagaruye? Ndi mu minsi ibiri. Warayagaruye? Bwa kabiri nkwaka 200 ndavuga inti ntahora ndagusaba. Ubwo ngaho naganyweye umunsi umwe n'igice hagenerwa umwe Yaragarukaga? n'igice umwe. Ngo Yaragarukaga ayo ngayo. agahe cyagenda no mu bitaro. Wanyweye ukajya mu bitaro? Bwa gatatu uzana ibyo kwa urambwira ngo iwanyu ngo nimba nyoko ngo agiye gupfa ngo ni muri CHK ngo nitumufashe tumuguze 5. Ndanga ndabikwaka. Uyajyana he? Nibihaye wa muhungu wa ntuza w'amacibiri hariya hepfo ugeze kundindira ibigori. Itonde simba twumvikana. Umva rero nkubwize ukuri wa mugore we. Zana ku mafaranga. Wambwira ngo kagiye. Zana amafaranga kagiye. Nzajya nkora nkwihanganira. Amafaranga ngabona ibyo wakora byose. Nzajya nkora nkwihanganira. None gari hehe? Ntabwo wambwira ngo amafaranga ngamariye mu kabari. Byose nabyumva gute? Geregwa. Biriya 30,000 nibyo byasigaye. Ntarakubyaye. None ubwo iyo sopu irava he? Iyo sopu irava he? Cyo ngaho rero. Ngwino hano rero tuganire. Ntacyo nganira nawe. Subira muri koperative. Ntacyo nganira nawe. Hajya ntabakuguza tutari twishura. Subirayo baguze ibindi 200. Ngiye kwishakira karoti. Ziriya karoti ugiye kuzonona zitari zera. Warazihinze. Ngo iki? Warazihinze. Ariko wajya ureka ko tukumvikana. Wajya urumvikana n'umugabo. Binyuma ukaba yaba. Nabona kanya murebe. Muzegera vuba ngenda. Nta kibazo. Ahubwo si ikibazo. Ubwo bje rero wikwisha. Oya nta kibazo, ikibazo se ni amafaranga. We bizane vuba vuba dore amasaha yagiye. Yewe. Mbaye ikintu c'imari hano. Nanje umbwira ibyo ngibyo ngo biragenda gute. Ngo iki? Nasibi ntabwo urabigura. Nisibi ngiye nibyo umpamagariye kuza kugira. Koko. Ubwo si ibyo ngibyo ubicuruje waburamo amafaranga wa mukobwa. Nimba nabwo nta kintu utaragura. Sinaryamye. Ko? Reba, wowe reba nta kintu ariko nta turananirana. Si musaza, muzereka nkubwire. Nizere ko utanyweye ruguru yako gasenta ku busa. Iki? Ku busa gute? Reba. Ubwo urambwira. Mubwire iki? Ikintu wanzane nagura gisoma. Usuje kugura iki? Njye nari mpamagarije nk'ibitenge byiza. We utaza kundeba mu bwonko ngo undebere ibintu wange kuhaha. Ahubwo utandeba mu bwonko. Nakubwiye ngo mfite imari. No imari iriya muri ibi. Iyi. Ibi bicupa nibyo uri kumbwira ngo ni imari. Genda ubaze agaciro k'iri pine. Iri pine se ndarikoresha. Ntajya muri karigita. Nese hari umwana mfite ngo azajya abicunga. Nyine nawe uzicururiza wiyungukire. Nzabicuruza he? Hari imodoka mfite. Nuje hano uzinguje kugura iki? Nari nzi kugura nk'imyaka ibishyimbo ufite nk'ingemeri 10. Ayiwe! Nta n'uruheke. None muze nkuriye ku kasente ubusa. Ahubwo nureba na buraya. Gampa makeya. Mwe make y'iki? Nkubita 500 ibi byose ubijane. Mbijyane kubimaze iki? Iwanjye se aba basazi. Gampa 300 ndabigutwaza. 300. Ndabigutwaza. Mbikoreshe se? Gira 5. Nyine mbikoreshe. Gampa icyo gikoroto. 100. Gira mico gikoroto nta kibazo. Bindi nabigutwaza ku gikoroto. Kavuga kandi dutambikana. Kandi abasaza b'imburamukoro mumaje kugwira mumaze kuba benshi. Reba urugo rukweto. Ze wimereza ibintu byawe ujya wambara urabona giye bira bintu nabijyana. Iki? Uiduka acuruza ujya ubonamo ibintu by'abasaza. Agira ngo utwaze ariko. Agira ngo utwaze wowe ikibazo ni kiye wa mukobwa. Ubu ugiye ukabipanga hariya wapanze intuza amakaroni n'amafi n'abira by'amafu. Ibi bintu ukabishaka kuri comptoir. Je kubipanga bino bintu wagira ngo ni by'urogera wa rusaza rumeze uku nguku wajyana n'umurozi. Ndumurozi nje. None rero abana bino bintu utagira ngo ni by'urogeraho. Je ndi umurozi. None se nimba Nyishura ibyo ngibyo unushaka kuvuga. Mwishyura se, Unushaka mwishyura. kuvuga ngo ndi n'umucunyi. Ushaka kuvuga ngo ndi n'umwicanyi. Ahubwo uru rucuraguza sobona atari ibyo ucuraguza Ariko nijoro, rero- ahubwo ukaba wasaze. Mbese uranyishe ni izina ry'umaki usize igikoroto cya 50. Usuze igitanu. Umvira ipine. Ubu ko rikozemo inkweto. Rugabire zavamo. Ntazazambara ni kuzimu. Ubu ngubu ibi ngibi nibyo wanzaniye. Ngo iki? Umwanya byose naye nurutse ruguru iriya, nsize nyinze abakiriya baraje bagenda kuri wa mukecuru ariwe bajya kugurira. Ubu ntabwo amafaranga yose ndaba Mbese nyahora. ntabwo urabigura. Ndabikora se njye kubimaza iki? Ariko Bikira Mariya. Genda umusazi ngo- Kubera icyo utumye mbisohora. Utumye mbisohorera iki? Wabisohoreraga iki wowe? Wabisohoraga iki? Wingi wabonaga ndi umusazi. Ariko nawe ubwo uri gupfa Urabona kwivugira. narasaze nkawe. Kiragira ahubwo gabe gavunjije. Kandi nagukubita njye, nta muntu ujya umenyera, nta n'ibisaza Reka bijya bimenyera. kunkangasa. Nakujwiba. Gura ibi bintu niko. Cyangwa uri biki? Ahubwo urebye nawe ko wanyishyura umwanya wanjye utahe. Uramenye. Nta muntu ukinishaga umusaza. Mugume. Umuzungu yaravuze ngo time is money, uri kumva? Ntukamenyere n'undi munsi. Urabona umwanya wanjye nawe ahantu hose Utari mu Kazimiri. Iki wabwirwa n'iki se? Ibiki se? Ubundi ko rwarasaze ajyana n'ubwo rwuzuye. We utamenyerwa busatsi ukabona Buba ndabupfuye busatsi- ubwo bubinga wabona buko. Muze nakujwiba. Ngwibura ngwibura. Nkunike. Ngwibura. Nabyo ngo gura ibi bintu. Uru rusaza ashaka Gura ibi kunyiyahura. bintu. Wagapfa watumye Rwarasaze. Ariko umva iki kidomoro. Warukunigisha warangiza ugapfa. Urabona ikibanire nkaya urimo uramvugisha, stress zose mba mfite ni ukubera ibintu bimeze Umenza utanze. Iyi nkoraho. Iyo mpanga wabona Nkoraho, nyijanju. nkoraho. Ku izina ry'Imana wabona nyijanju. Nyine nkoraho. Ntabwo urabigura. Akira. Ariko reba akira, aka gakono. Akira. Reba sha. Akira. Reba aka Ibyo se gakono. urabona ngewe ibintu nabikoresha iki? Ushobora no kukagira ntuza Chantal ku buriri nijoro. We ni nibyo unyaramo. Oya. Ubikoresha Ni iki? umugore wanje. Tuganire, ubikoresha iki? Hmm? Ubikoresha iki? Gura si gura gera. Zana ago mafaranga. Hari kandi buratuzanye. Nakigukubita muri urwo rutwe. Ngo gwiki? Kwereka uwundi ibintu bimeze nk'ibisazi. Niki- Warusaza. Umva kuri wa gakobwa. Nkubwire. Navuze ngo hagura ibi bintu. Ndaza kukujwiba. Singagenda. Ndaza kukujwiba. Ngagenda. Wari wakubitwa n'umugore utari inyuma. Nyine ubwo niba utarabihanga. Ziba warusaze wajyana n'ubwo. Uzi si ko nzabura abandi bakiriya. Abakiriya se baza kugurira? Ntabwo nzabura abandi mko. Abakiriya basaze nkawe. Oya humura. Warushije rw'urusaza rutuzuye. Humura sha. Nta muntu ufite imari ye, nta muntu. Sha andege mu bwonko ariko rero. Amafaranga nagariye nk'inzihiye. Nagenda ahubagurika. Yewe iyo menya nkazigama. Ngo amabati si ubu kubwo turi mu izuba wagakuraho. Imvura iguye umuntu yazashira y'ibirago cyangwa imifuka. Umase nyamara umaye mukobwa. Ko umukobwa ntabwo azi kureba imana. Wagiye ara. Nyoko natayama ndakurekura ngo kubite hasi nudashwanyuka wanduriwe. Ikoma. Ubaye iki? Nde doreba uru ntabwo uruzi. Murasaze. Si urwo kwa makurata si uruzi. Agize ate? Geragwa wanteje umusuzi ko jyewe byanze. Agize ate se? Heza umusuzi wowe kabyarawe. Iki? Heza umusuzi kubitaho. Nisi umwana wandi kumuhetse kumushayitse. Ya? Kumushayitsera. Watuje. Bigenze gute se? Tom ntabwo twari twakoze mu Abagore, abana b'abandi bazabakuziza. cyangwa Bazabakuziza. Bafite umwana w'abandi yigende. Murakuze. murakora ibiki? Mbese uramufashe nk'ubwo ngubwo bakubonye Wabanje wavuga ngo iki? ukambaza ngo uyu mwana kubera icyo umufasha. Wakoze iki nyine? Za karoti twari twarabuze uziba. Winyi. Do. Nyirako. Dore ni Uvuze- iyi pereryi Uvuze ni iyi nyiwacu. ngunzu za karoti. Karoti zacu. Yego. Usanze ari gukora iki? Neza yapakiye Ay, aka gashati. data, Aka we. gashati kari kuzuye. Rahira. Ayi mama wa chipepe oh chipepe oh mama. Ura umufashe ngo ari haye. Wesha. Urirukanka urambona. Uriruka urambona. Wowe ugatinya ukareka igisambo nk'iki ngiki. Bagufata muri karoti. Wari gukora iki? Kubita umwana w'abandi bija. Oya. Itonde. Ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe, ntabwo byemewe. Wari ukuzikora. Ntabwo byemewe gukubita uwo mwana. Zacukuye ziri he? Ziri he? Ubwenge nzi nazijyanye mu Ndakubwiye. Ntumukubite. Ntumukubite. Nigeze Reka mukubita. nkwereke. Ubundi ibi bintu rwose ni Imana ikoze. Uhise umufata. Njyewe ndagiye. Ye. Ngira ngiye ndavuga nti Yego. ngiye gushaka utukaroti. Urabizi ko twari tumaze gushwana? Yego. Nshaka utukaroti two kujya kwitekera. Eh. Nkigera mu murima akana mbona gahise kamera kanyiraho kwigwiriye imbeba. Ah, akagwa mu mahwa. Nanjye mba nditunaturiye. Eh. Ngira ndituna. Kabundikiye. Mba sibyo bivemo. Nsanga Iwabo ni urumenzi. iwabo Nsanga- byifashe gute? Iwabo. Ntabwo ndagerayo. Eh. Mbanje kujya Kaze kubikora. mujana. Bayi bayi. Uramujyana Ajya ngo kwande Ntabwo ari wowe wamufashe. Ngo iki? Ntabwo ari wowe wamufashe. Nyine reka mujana. Ntabwo ari wowe wamufashe. Wareka se nkamujana. Ntawe ujyana. Nasi ni waho umujana. Ni jyewe ugiye kumwijyanira kuko ni jyewe ufashe umujura.